Ngo ni agapozompo nyine bagahamije. Bro, uyu mujene ni umu master planner. Ahangaha ku makuru mfite ahangaha, kambereke, ni ukuvuga ngo ahangaha, wait a second, ahangaha Sano, uyu mudamu yari akibana n'umugabo we papa, avuga ati: "Katika jina la Yesu, Mungu ananiambia wewe ndio bibi yangu." Uriya mugabo mwabanaga ntabwo ari uwawe, ni njye wawe. Haleluya! Ntabwo ari game, ntabwo ari game. Ahangaha uyu mudamu batangiye bakorana ibiganiro byo mu itorero. Sano aravuga ati: "Ariko Umwuka arambwira ko ari njyewe buriya." Haleluya! Noneho bro, birangira Sano aragenda pa mu rusengero ararahira, urukumva. Ariko uyu mudamu yabanje gukora divorce. Uyu mudamu nyine Sano yaragiye. Buriya Sano, buriya Sano, buriya umuntu atungwa n'itungo afite. Ukena ufite itungo rikakugoboka. Sano ngo afite umunzenze. Buriya ntimukumva amarira ya Kadete. Kadete muribuka Kadete hano? Kadete, umva. Umurenge umuntu asezeranye nawe by'ibinyoma, nta kibazo. Niba ari ibinyoma wasubiza ibyanjye kuko narabiguhaye kandi. Kadete yafashe amafaranga akora investment muri Sano, ifaranga rimushyiramo. Sano aragenda mu muhanzi w'icyamamare. Turi kumwe. Urumva, Kadete aragenda, uyu nguyu aba umuhanzi w'icyamamare. Birangiye nyuma y'aha ngaha, Sano ikintu yakoze, yaragiye araruca ararumira.